Umugabo wawe ariherera akarira kubera imiterere yawe. Abana wabyaye ntushobora kubabwira ko Imana ari nziza kubera ko babuze isura y'Imana kuri wowe. Ibi mvuze abantu batazagira amahirwe yo kujya mu ijuru bazareba ukuntu Imana ihora inziko. Itorero nirizamugwa Imana izahora inziko. Kaze mu minsi 40 yo gusenga no kwiriza ubusa. Mpawe ubuntu bukomeye kuba tugiye gutangirana umunsi ni wo munsi wa mbere. Wow. Ndashimira abashumba, umushumba mukuru n'abafatanyije gutegura bahisemo ko naza gusangira namwe ijambo ry'Imana kuri uyu munsi mu ntiza amashitu yabaye. Gusa bampitiyemo topic ikomeye. Ntabwo nzi niba n'izindi zizigishwa zikomeye nk'iyo bampaye, ariko irakomeye pe. Ubundi Abanyaremera twari inshuti, niba ndi buvuge kucamuka azakomeza kunkunda. Ntabwo mbizi, ariko ubwo ariyo bampaye nifuza kuyivugaho. Hanyuma nanone ikindi nabashimira, ndashimira itorero rya Remera ko mukibasha kuvuga icaha mu izina, ntabwo mubikomera amashi. Ntabwo mwakumva icyo mvuze, ariko ubwo butwari bwo kuvuga icaha mu izina busigaye ahantu hake cyane. Kuba muri urusengero rero icyaha kivugwa mu izina, nanone bakavuga imbabazi n'uburyo bwo kugikira, n'ubuntu ni ikintu dukwiye gusigasira kubera ko ni icy'ingenzi mu bwami bw'Imana. Iyo ufashe ubutumwa ukabukuramo kwihana, hasigara ikindi kintu ntazi cyo. Aba hano hari abahanga cyane muri teoloji bazatubwire, iyo ufashe ubutumwa bwiza ukabukuramo kwihana hasigara iki? Hasigara ibindi bijya nko gusa ariko bitari ubutumwa bwiza. Ndaza kuhasoreza. Yohana integuza ya Yesu atangira kubwiriza yaravuze ngo mwihane, hanyuma Yesu yamukurikiye nawe atangira kuri ni mwihane. Petero umwuka wera amanuka yatangiye kuri ni mwihane. Paulo agiye mu banyamahanga yatangiye kuri ni mwihane. Ndabizi ko ibyo ngiye kuvuga mubizi, ubutumwa bwinshi buhari buri gutangirira ahandi hataraho. Sinzi niba wakubaka etaje ndende utaratunganyije neza fondasiyo ngo uzizere ko iyo nzu izarama cyangwa izamara igihe kirekire cyangwa se itazateza ibyago abazayikoreramo. Ubutumwa bwiza budatangiriye aho bushobora guteza ibyago byinshi. Uyu munsi rero bambwiye kuvuga ku kugwa k'umuntu n'ingaruka zabyo, ndi buvuge ku gutandukana n'Imana, kamere y'icyaha, umujinya w'Imana n'urubanza. Nihuse, icyaha ni iki? Icyaha igisobanuro nagihaye ni igitekerezo cyose, ni ijambo ryose cyangwa se igikorwa cyose binyuranye n'ubushake bw'Imana. Icyaha ni igitekerezo cyose cyangwa se ijambo ryose cyangwa se icyo wakora cyose gihabanye n'ubushake bw'Imana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 3:4 haravuga ngo umuntu wese ukora icyaha abagomye, kandi icyaha nibwo bugome. Hanyuma Matayo ibice 5:21-22 haravuga ngo mwumvishe ko abakera bababwiye ngo ntukice, uwica abakwiriye guhanwa n'abacamanza. Ariko ngeweho
ndababwira yuko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'umucamanza, uzatuka mwene se ati wa mupfuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko, uzabwira mwene se ati wa gicucu akwiriye gushigwa mu muriro wa Gehenomu. Ndeba ukuntu abashoferi batukana bazamuye n'ibirahuri nta urimo kubumva mu muhanda, habera ibintu byinshi ukabona uwo muntu n'urimo gutuka ntabyumva kuko wazamuye ibirahuri. Ariko nyine hano muri uyu murongo bashaka kuvuga ko icyaha ni igitekerezo, ni ijambo ryose, ni igikorwa cyose binyuranye n'ubushake bw'Imana. Aho Yesu atandukaniye n'idini n'amategeko asanzwe, idini cyangwa se amategeko asanzwe yo hanze ahana icyaha kuko bamaze kubona ibimenyetso by'icyaha. Yesu we avuga ko icyaha ari igitekerezo kiri mu mutima. Reka mbahe urugero. Mu idini umuntu yatwise indi idateganyijwe niwe duhana, ariko wasambanye ntibabimenye ntacyo bitubwiye. Simvuga hano, ntabwo ari hano iwanyu. Yesu we agwanya icyaha kitaraba icyaha kikiri igitekerezo. Kwa Mose byitwa ko wasambanye ari kubirangije, byitwa ko wishe intumbi bayireba hariya, ariko kwa Yesu ubwo kwifuza mu mutima no gusambana no kwanga mwene data wundi n'umwica uburi umwicanyi, niho amategeko ya Yesu atandukanira n'aya Mose. Icyaha gitangira ari igitekerezo. Ushobora kuba ufite umushefu ku kazi, hari ukuntu atakwiyumvishemo akakugwara inzika, hanyuma umunsi bazamuregera ikosa wakoze ritari rinini azaguha igihano cya nyuma mu biri mu kigo. Hari umu perezida umwe wa Korea ya Ruguru yigeze kurasisha yigeze guhana umuntu yasinziriye mu nama, amuhanisha igihano bamurasishije isasu bahanuza indege. Ugatekereza uyu muntu ntabwo biba bimufasha uyu munsi. Hari ukuntu aba byaratangiye ari igitekerezo, Satani akakivomerera kigakura, hanyuma umunsi yazabonye okazio akagutura ibyo abitse muri we. Gusambana bitangira ari igitekerezo. Umudamu yambaye neza nk'uko abahano bambara neza, wowe ukajya umureba yambaye ubusa, hanyuma ukabigendana bikabyara irari, hanyuma bikazakura. Umunsi wabonye okazio yo guhurira ahantu nawe ahantu, azagukizwa n'Imana gusa. Icyaha ni igitekerezo cyose cyangwa se ijambo ryose cyangwa se icyo wakora cyose binyuranye n'ubushake bw'Imana. Nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Icyaha ntigitinya kuvuga mu ndimi, ntigitinya izina witwa mu rusengero rikomeye. Icyaha ntigitinya kuba batijwe mu mazi menshi cyangwa make. Icyaha ntigitinya ko hanze bakubaha. Icyaha ntigitinya ko uzukuruje. Icyaha ntigitinya, nta muntu n'umwe gitinya. Mutekereze umuntu w'igihangange nka Pawulo avuga ngo nshaka gukora icyiza, ikibi kikantanga imbere, ikibi nanga kikaba ari cyo nkora. Agera igihe ngo ndapfuye, aravuga ngo ndapfuye, umubiri ntera gukora ibyaha nzawukizwa n'iki? Ejo nzavuga uburyo dukirira muri Kristo Yesu cyangwa se umurimo w'umusaraba mu kudukiza icyaha. Maze igihe numva abantu bamwe, urubyiruko n'abandi, avuga ati pasite byarananiye,
byageze igihe ndiyakira kubera ko iki cyaha cyarananiye. Kuri ngewe ni inkuru idashimishije kumva bene ayo magambo, kubera ko iyo umuntu agihumeka Imana iba igifite ikindi yakora, yaguha imbaraga zo kubitsinda kuko abamwemeye bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bubahindura kuba abana b'Imana. Icyo kintu wageze igihe ukamanika amaboko ukavuga ko cyakunaniye, hano mu itorero hano hari abandi bahamya bagitsinze kandi imbaraga zabafashije Imana iracyazitanga, nawe yaziguha ukagitsinda. Ntuzadekarare kunanirwa, kirazira, ni ikosa rikomeye. Ongera ugerageze muri aya masengesho y'iminsi 40, ndakwinginze ongera ugerageze uzabitsinda, ongera ugerageze irari rizashira, ongera ugerageze inyota izavaho, ongera ugerageze wa muntu uzamubabarira byemere, ongera ugerageze. Ariko ubundi gusenga ko bikwiye kutwubakira imbaraga zo gutsinda icyaha. Niba dusenga 40 bigasa nkaho twabagariye ingeso tugakomerezaho, uku gusenga ntabwo dukwiye kugutekerezaho neza. Niba gusenga kudusigira za ngeso uko zakabaye ntacyo duhindutseho, dukwiye gusaba umwami ngo adufashe guhinduka ku ngeso. Hanyuma icyaha cyateye umuntu gutandukana n'Imana. Nagira ngo mbabwire ko kugwa k'umuntu bitangirira mu mahitamo cyangwa se ubushake bw'umuntu, kuko ahisemo kugomera Imana akumvira Satani. Aka kantu ko karahenze, abamarayika ntibagafite n'inyamaswa ntabwo zigafite, amahitamo afitwe n'umuntu wenyine. Nagira ngo muri amasengesho y'iminsi 40 Imana igushoboze guhitamo neza komatana na Kristo, azaguha imbaraga zo gutsinda icyaha. Gutandukana n'Imana byatangiriye mu mahitamo, aho umuntu yahisemo kugomera Imana akumvira Satani. Mwitangira ibice bitatu, umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa gatanu. Reka nsomemo umurongo wa mbere n'uwa gatanu. Haravuga ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzajye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Murongo wa gatanu. Kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza, mugahindugwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Ntabwo sinzi niba mwumva ukuntu imirongo iteye ubwoba. Satani ava mu ijuru, muzi ikintu yakoze? Yifuje kungana n'Imana, kuringanira n'Imana, hanyuma imwambura ubutware bwose yari ifite. Irema umuntu, yamuhaye ubutware, imuha n'ubushobozi. Satani yifashishije uburiganya, niko Bibiliya yatubwiye ngo Satani yarushaga uburiganya inyamaswa zose zo mu ishyamba. Satani abesha umuntu ko adafite ubutware, ko adasa n'Imana, kugira ngo ubutware afite atazi nawe abutakaze. Reka mbabaze, icyo gihe umuntu yasaga n'Imana cyangwa ntiyasa n'Imana? Karame, yasaga n'Imana. Imana yaravuze ngo tureme umuntu ase natwe, agire ishusho yacu, abe nk'umwe wo muri twe. Hanyuma Satani aza kumubwira ko ibyo bintu we ntabyo afite, adasa n'Imana, najya ku mbuto ari buse n'Imana. Reka mbivuge mu magambo yoroshye. Mwari muzi ko muri Kristo Yesu twahawe ubutware, twahawe ubushobozi, twahawe gusa n'Imana muri Kristo, twahawe ubuntu butangaje. Nyamara Satani araturiganya, akabidusuzugurana, akagutera kwiganyira kubera kutazi icyo Imana ivuga ku buzima bwawe.
Mbabwire igisobanuro cyo kwiganyira. Kwiganyira ni ukubara ibyo ukeneye ukuyemo umuterankunga witwa Imana. Kwiganyira ni ukubara ibyo ushaka ukuyemo Imana. Ijambo rivuga ngo ntukiganyire ryanditse inshuro 350 muri Bibiliya. Ariko mubare inshuro tubyuka twiganyira. Ntabwo tuzi ibyo duteganyirijwe muri Kristo Yesu, hanyuma Satani kuko azi ko tutabizi agahita dutera nk'uko yateye mu ngobyi ya Edeni, akavuga ngo nimukijyaho muzaba nk'Imana, kandi basanganywe gusa n'Imana. Mu butatu Imana yafunguye uruziga ishiramo umuntu kugira ngo ase nayo. Muri Edeni niho iby'ijuru byambarira umubiri. Mbabwire ubundi buriganya. Satani nako reka turuge kuvuga Satani, tuvuge twebwe. Duhora dushaka ko Imana ikora ibyo dushaka, ntitubeho uko ishaka. Mu isengesho rya Data wa twese haravuga ngo ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba. Hanyuma twe turavuga ngo hoya, kubanza kujya mu ijuru hanyuma bikaza mu isi biragoye, ahubwo ibyo dushaka aba ari byishigikira. Kandi ibyo dushaka byuzuyemo umwanda, byuzuye ububi gusa. Nta ibyo dushaka, reka mbahe urugero. Bibiliya iravuga ngo kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ngo umwuka wera aradusengera akatunihira iminiho. Bigenda bite? Iyo dusenga, dusenga ibintu byuzuye irari ryacu n'ibyifuzo, ni ibintu bidatunganye. Umwuka wera we iyo agiye gusenga afata bya bintu twasenze bidatunganye akabishyira ku murongo, yarangiza agahita ashyiraho imibavu akabizamukana ku Mana, akavuga ngo rata nuko atazi kuvuga igikenewe cyari iki. Nuko umwuka wera bigenze. Hari ukuntu umwuka wera adusengera twebwe mu buryo tutazi. Umuntu aracifuza ko Imana ikora ibyo ashaka, aho kugira ngo Imana ikore ibyo ishaka mu buzima bwacu. Ubushake bw'Imana kwabwira ngo tubeho neza. Ntabwo Imana yifuza ko tubaho duhangayitse. Ntabwo yifuza ko tubaho twiganyira. Nuko tutazi icyo Imana ishaka. Igihe Yesu yavuka, hari indirimbo abamarayika baririmbye ngo mu ijuru icyubahiro kibe, mu isi amahoro abe mu bo. Igisobanuro cyari kimwe, nimusubize Imana icyubahiro mwayambuye, amahoro atahe mu buzima bwanyu. Nicyo gisobanuro gusa. Ariko kubera icyaha duhora dushaka ko Imana ikora ibyo twe dushaka. Kambabwira ingaruka zabaye. Igihe umuntu yakoze icyaha, icya mbere yambuwe kwera. Yambuwe kwera. Icya kabiri, umwuka wera yahise yigendera. Umuntu yambuwe kwera, umwuka wera arigendera. Icya gatatu, yatakaje ubutware bwamusumbisha ibindi biremwa byose. Icyaha cyamwambuye kwera, cyamwambuye umwuka wera, cyamwambuye ubutware bwamusumbisha ibiremwa byose. Ikindi, yambuwe ubuturo abinzererezi hirya y'ingobyi. Ikindi, yambuwe umugisha. Ingobyi ya Edeni yarimo amabuye y'agaciro n'imigezi n'ibintu byose byo kurya bimeze neza. Ni ukuvuga ngo yatakaje umugisha. Ikindi nanone, yatakaje ubwiza bw'Imana yibona yambaye ubusa. Ikindi yatakaje intego y'ubuzima, yabayeho mu muruho kubera ko atarakibasha gukora icyo yaremewe gukora. Icya nyuma, yatakaje ubumwe n'Imana na mugenzi we hamwe n'ibidukikije. Ni nk'aho yatandukanye n'Imana, atandukana n'umugore we kuko bahise bashwana.
Ndiyo ndasoma aya magambo nababaye. Uziko Adamu akibona Eve yaravuze ngo nakara ko mumara yange azitwa umugore kuko akuye mu mugabo avuga umutomo uvugitse neza. Hanyuma umunsi yakoze icyaha yaravuze ngo wa mugore wampaye. Mbega ibintu bibisha. Ntabwo turi mu bubatsi ngo ariko banza n'urugo rwaje mu icyaha. Imitomo irahava agahinduka wa mugore. Ahita ahinduka. Nagira ngo muri aya masengesho tuyatangira ugerageze wibwize ukuri igihe ubuzima bwawe wabweguriye icyaha nta bintu uzi watakaje. Ikintu nibwira niba ubayeho ubuzima bw'icyaha amahoro mu mutima ntayo ufite. Icya mbere cyatakaye ni amahoro. Ahari byarashitse urasambana bigera igihe ukuramo inda nta muntu ubizi ariko umutima wawe uwo ntujya ruswa ubizi neza. Birashoboka ko wagiye muri kompetisiyo y'ubuzima kugira ngo ugere ku butunzi vuba rimwe na rimwe ukabigeraho mu buryo bw'uburiganya. Umutima wawe ubizi neza ntushobora kugira amahoro, ntushobora kugira ibyishimo, ntibishoboka. Hari ibintu wambugwa n'uko icyaha cinjiye mu buzima bwawe. Umunsi icyaha cyahunze kikava mu buzima bwawe ukiyunga n'Imana amahoro azataha iwawe. Uzongera kumva wishimiye ubuzima, uzishimira kubaho, uzishimira urugo rwawe, uzishimira kuba mu itorero. Umurimo w'Imana nta muntu azawuguhatira, uzakorera Imana utagononwa, utabihatirwa, wumva biryoshye. Ubundi agakiza nicyo kintu cyiza maze imyaka 38 nkijijwe wampitishamo nahitamo Yesu. Ntabwo ndabyicuza. Niba hari ikintu kinezeza no kugenda mu muhanda numva ntaco mpfa n'Imana. Icyo kintu kinezeza. Singa ntinyura urupfu ngo nibaze ngo hajya mpfuye, ngiye mpfuye nzaba naje kwa data. Nzaba ngiye muhira iwacu. Nta kibazo nzaba mfite. Kubera ko nirinda ikintu cyose cyatuma ntakaza icy'ingenzi nakiriye. Nanone nta kintu wampa icyo ari cyo cyose cyatuma ntakaza agakiza. Kubera ko agakiza karangiyo hepe. Ndabizi ko mutunze ibintu byiza. Ndabizi ko mufungura neza. Ariko hano aha tuhakorera igaburo ryera. Tuhasabanira n'Imana ku igaburo ryera. Ninde muntu yicaye aha iwe ajya ku meza akagigaburo ryera. Ndabizi ko mujye ibyo bihenze. Ahantu yavuze ngo tujye tubikora tumwibuka. Ariko niya nibaza abantu badakijwe babaho bate? Abantu badakijwe babaho bate? Ibyo ntaco bitwaye. Ahubwo umuntu aba mu itorero ahantu Imana yezereza abantu, ahantu Imana itunganyiriza abantu, ahantu abantu bambikiga ubutware, aha abantu batsindira ibyaha, ukabasha kuhaba udakijijwe umwaka, ibiri, itatu. Abantu biremera rero ntababeshi mujya muntera ubwoba. Kubera ko inyigisho gusa zanyuze hano aha kuva imyaka mike maze umunsi nge nawe tuzahagarara imbere y'Imana bakagarura abigisha bose banyuze imbere yawe. Sinzi niba uzabona igisobanuro k'uyu munsi ucangana, ugisambana, ukiri umusinzi, ukibayeho ubuzima butuma abandi bantu biganyira, biherera, bakarira kubera wowe. Ibintu Yesu yigeze kuvuga kuri Korazini, aravuga ngo ibintu byavugiwe hano iyo bivugirwa Isodomu ni Gomora. Muzabaze amateka yahabaye nyuma yaho. Aho hantu yavuze ibyo bintu. Icyo nagira ngo mvuge ni iki? Tugiye gutangira iminsi, dutangira iminsi 40. Twatangiye iminsi 40 tugiye gusenga. Icyampa Imana ikaduha imbaraga zo gutsinda icyaha.
nubwo twasengera icyo gusa ntabwo nzi ntabwo nasomye hariya mu giseke icyo bashizemo ariko ibyo twashizemo na by'Imana izabisubiza yego ariko igihatsi ibindi dukwiye gusengera Imana idukize icyaha ariko ubundi reka mbabaze habaye iki mu myaka mike nkijijwe byari bigoye ko umuntu yicarana icyaha mu itorero umwaka ku mwaka ntabwo byashobokaga kambabwiza ukuri ikintu nifuza kuzabona mbere y'uko mpfa nuko itorero rigarura ubuzima bwo kwihana nuko rigarura ubuzima bwo kwihana aho umuntu yumva ababajwe ababajwe nuko ari umunyabyaha ibindi bintu byiza byose tuzabigeraho muri Kristo Yesu harimo nibirenze ibyo twagezeho kandi kubiduha n'ubuntu turabana b'Imana ikintu isi takwigana gitangwa n'Imana gusa mu mutima wihana niki cyatumaze ubwo niki gituma tubana ibintu nawe utekereza umudamu wawe yari yo yiherereye akurega ku Mana kubera uko umugenza umugabo wawe ariherera karira kubera imiterere yawe abana wabyaye ntushobora kubabwira ko Imana ari nziza kubera ko babuze isura y'Imana kuri wowe ubwo buzima Imana idusukira umwuka wo kwihana itugarura ibihe byiza byo kwihana itugarura ibihe byiza byo guhembuka kubera iki Imana igira imbabazi ariko nanone igira n'umujinya icyaha kitihanywe cyose gitera umujinya Imana hari umugabo umwe yaguye mu byaha by'ubusambanyi igihe kinini hanyuma abonye birambiranye ahita yimuka iwabo ajya mu mujyi umwe aracuruza biramuhira atera imbere nyuma y'imyaka icumi umwuka wera muzaho agirirwa ubuntu umwuka wera muzaho aramubwira ngo nagira ngo usubire iwanyu aho wavuye ku ivuko hari ikintu uzakubwira ugezeyo ahageze inyuma y'iwabo hari ibuye rinini Imana iramubwira ngo iribuye kuva uhavuye ubona hari ikintu cavuyeho aravuga atoya ko narisize niko rikimeze Imana iramubwira ngo niko n'icaha c'ubusambanyi wakoze gihora imbere yanjye icaha ntabwo kimagwa n'amaturo watuye ntabwo kimagwa n'iminsi umaze mu rusengero nubwo wafashe imfubyi zose zo mu Rwanda nubwo wafashe abagwayi bose mu bitaro n'amagereza yose akaba ari wubafasha icaha kimagwa n'amaraso ya Kristo Yesu binyuriye mu kwihana icyo kintu kikuraho icaha Yurebye icyaha Adamu yakoze mu ngobyi ya Edeni umujinya Imana yagize wakomereje kuri Kayini hanyuma mu gihe cyo kwa Noa Imana yicuza icyatumye irema umuntu Sodomu na Gomora bazize icyaha Babeli bigometse ku Mana baravuga ngo barashaka kugera ku Mana hanyuma ibihanisha gutatanya indimi mu butayu abantu bakomeje kwigomeka Imana ikabateza inzoka ije ikazana mugiga ariko abantu banga guhinduka n'igihe bari bageze i Kanani yarababwiye ati sinakora ikosa ryo kumaraho amahanga yose nzasiga ababacisha bugufi bazajya babibutsa ko bakiraniwe nagira ngo mbibutse ko misiyo ya Yesu yarimo ibintu bibiri harimo kugosora ingano bakazihunika mu kigega ariko nanone umurama bakawutwikisha umuriro
cyari igisobanuro cyiza ko Imana izahana icyaha. Yesaya 61 harimwo agace k'umurongo gateye ubwoba katarasohora, ibindi bavuze muri uwo murongo byarasohoye, kavuga ngo no guhora inzigo. Reka mba urugero, igihe bagambanira Yesu ngo apfe, Abayahudi baravuze ngo amaraso ye azatubeho twe n'urubyaro, bagira ngo bavuze ikintu cyoroshye. Muri 70 batakaje igihugu, bamara imyaka 1900 baravuye ku ikarita y'isi, kandi amaraso kugera uyu munsi arashahurirwa. Mundebe, babwize ukuri, Imana izahana icyaha uwo waburiwe wese n'uburyo wagikoze bwose. Niba utaracihanye, Imana izahana icyaha. Ibimvuze, abantu batazagira amahirwe yo kujya mu ijuru bazareba ukuntu Imana ihora inziko. Itorero nirizamugwa, Imana izahora inziko. Izaba igamije ikintu kimwe gusa, kwereka abantu. Ibimvuze, abantu batazagira amahirwe yo kujya mu ijuru bazareba ukuntu Imana ihora inziko. Itorero nirizamugwa, Imana izahora inziko. Kugira ngo byumve neza, umwuka wera aburizamo ubugome n'ibindi bintu biri mu mitima y'abatizera. Reka mbahe urugero, murebe ibibombe atomike isibitse, barabibitse. Itorero nirigenda rizazamukana n'amahoro n'ibyishimo, biriya bintu byose bizajyana n'itorero. Iyo twasenze, abapagani nabo bagubwa neza, kubera ko ibintu bibi bibitse mu mitima Imana ibifungirayo kuko abera basenze. Itorero nirizamugwa n'umwuka wera akajyana n'ibyishimo n'amahoro, hazaba igihe gikomeye cyo guhora inziko. Nkwifurije kuzaba mu muzuko wa mbere, nkwifurije kuzumva impanda. Abazasigara bazahura no guhora inziko. Imana izahana icyaha. Kubera iki? Kimwe mu biravuga ngo mu minsi y'imperuka ngo bazirundanyiriza abigisha bahwanyije n'irari ryabo, ngo kubera ngo amatwi yabo ngo azaba bajya badashobora kwemera ukuri. Aho niho hakomeye, aho niho ntinya, aho niho ntinya. Iyo murebye ibintu byuzuye kuri YouTube ntabwo bamufite. Ibintu byuzuye kuri YouTube ntabwo bibateye, ntabwo ari gospel, ntabwo ari gospel. Abo bantu barakunzwe, yego, ariko ibyo bavuga ntabwo biri gospel, si ubutumwa bwiza. Hari igihugu kimwe mperukamo, umuntu aranyicaza ababaye arira, arambwira ngo paste, ngo nagira ngo tukubaze ngo abadamu bose bo mu Rwanda ngo niba ariya tureba kuri YouTube, abanyarwandakazi bose ni kuriya bameze. Ndavuga nti oya, bariya mureba bamwe harimo abatunaniye. Mbese gusobanura ko umunyarwandakazi atari nka babandi bibi byamfashe umwanya munini cyane, kubera ko nibyo byuzuye kuri YouTube, ibyo abantu bareba bazirundanyiriza abigisha bahwanyije n'irari ryabo batavuga icyaha mu izina. Nagira ngo dusenge, tubwire Imana ngo ubwami bwawe buze. Hanyuma y'ubwami bw'Imana buharu, icyaha kirimuka, intege nke zirahunga, ubuntu bw'Imana butubaho, hanyuma tugasana Kristo Yesu. Nagira ngo dusenge. Sinzi niba ari bwo bwa mbere wakiriye Kristo, cyangwa se wagize intege nke ukaba ubayeho ubuzima bw'icyaha. Ntabwo ndi bukubwire ngo uze hano imbere, oya, ahubwo nuhaguruka ubwize Imana ukuri ku mutima wawe, wibwire ngo Mwami ndambiwe kubaho ubu buzima, imbaraga zafashije abandi gukira
nange uzime nkire. Ndabizi ko bizakunezeza kubaho ubuzima butari mu ijwi rigucira urubanza, bizakunezeza. Muhaguruke dusenge. Mana ya Aburahamu, mana ya Isaka, mana ya Isirayeli, kandi mana yacu, uyu mugoroba tuguciriye bugufi. Uyu mugoroba tuguciriye bugufi. Ubwami bwawe nibuze. Ubwami bwawe nibuze. Ubwami bwawe nibuze. Turambiwe kubaho ubuzima bw'icyaha. Icyaha gihabwa intebe, bikaba bitemerewe no kukivuga. Twifuza kubaho ubuzima bukiranutse nk'uko wabuteganyije. Biracashoboka, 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 biracashoboka. Ubwo uduhaye iminsi 40 biracashoboka. Ubwo kiduhaye umutekano tukavuga ijambo ryawe ku mugaragaro biracashoboka. Ubwo umwuka wera kiri mu isi biracashoboka. Ubwo imbabazi zawe zikihari biracashoboka. Biracashoboka kwezwa, biracashoboka gusa nawe, biracashoboka guhinduka, biracashoboka kwera imbuto, biracashoboka, biracashoboka, biracashoboka gukiranuka, biracashoboka. Ntabwo ijambo ryawe ryadusaba ibitabaho, ntabwo ijambo ryawe ryadusaba ibidashoboka, ntabwo ijambo ryawe ryadusaba ibyo utashisa mu mitima yacu. Biracashoboka, biracashoboka, waduhindura, biracashoboka. Suka umwuka wo kwihana no kwezwa. Mwuka wera afite imbaraga, sukorosha umutima ukomeye nk'ibuye, ukoroha nk'inyama. Mwuka wera afite ubushobozi bwo kurimbura amahwa, imbuto zikabona aho zikurira. Mwuka wera afite imbaraga wo gufata inyoni zitoragura ijambo ryawe. Mwuka wera afite ubushobozi bwo kuduhindura ubutaka bwiza bwo kubibamo. Biracashoboka Mana, biracashoboka. Biracashoboka, biracashoboka ku bagabo dufite, biracashoboka ku basore bacu, biracashoboka ku bakobwa n'abamama, biracashoboka mu bakozi bawe, biracashoboka mu itorero, biracashoboka, biracashoboka. Cyamugasatura ijuru ukaduha ibihe byiza. Biracashoboka ku munyantege nke nka Petero yihakana umwami avuga ngo ntabwo twasinze. Mwe mwishe ni ukoze ibi. Tanze icyo yasezeranye kuva kuri Aburahamu. Cyama tugasohorezwa amasezerano, ukaduha ibihe byiza byo guhemburwa. Mwami, ibyo nibiba, indwara zizakira, abadayimoni bazahunga, ibibazo bizakemuka, ubukene buzavaho. Mwami, ntabwo waduha icyo ngo utwime ibindi, udushoboze kubaho ubwo buzima. Dushoboze kubaho ubwo buzima. Urakoze mu izina rya Yesu.